Esther. Oui, Bite chouchou? Ni sawa. Uzi ibintu Speed Drone man ari kuntuka? Eh, Yanyandagaje ngo ndi imbwa. Nangiye kukubwira. Speed Drone, urumva si yaraye aho ngaho? Ntaho naraye. Vugisha ukuri kw'Imana. Ndetse niba yaraharaye. None iz'amarere nawe ntiyari ahari? Oya, vugisha ukuri, man. Yarahari. Njye ntabwo, oya, wamwumvise ko n'ababanje gutega agatego. Umugambanyi arabonetse. Wabyumvise ko n'abayabanje gutegamo agatego? Dore agatego abatezemo ngo Speed Drone ngo ari Oya. kuntuka. Nese Speed Drone, nese udasha wowe ushaka amakuru Ngo ari kuntuka, ngo ari kugira gute, ngo Speed Drone ngo ntiyaharaye kubera ko ari umugabo we. Iyo bagiye kugukubita, We wajya iyo kuvuga. bari kugukubita bagukuramo amakuru, bayagukuramo neza. Njyewe kino bacyita IQ. Content igiye guhinduka. Abanyamakuru havoza agatitiba. Abanyamakuru namwe musigaye mujya kurya ibikobwa mukorana, muri guta agaciro. Ako ninde wakubwiye ko yari umuntu bari gukora? Ntabwo warongoye? Operasiyo rega irakomeje. Ibyo ngibyo ntabwo. Ngavuga uwo warongoye. Kino cyumweru Nta bintu byo kurongorana hariya. Kino cyumweru ni icy'uyu munsi. Kurongorana hariya. Warongoye nde? Nta bintu byo kurongorana hariya byahabaye. Ese mwaryamye mwicuritse kuri televiziyo cyangwa mwaryamye mureba kuri gare? Ah, uzi ko Yes, ibihe byiza, ndabasuhuje kandi nanone mbahaye n'ikaze, inshuti bakunzi bacu mudukunda kandi mudukurikira umunsi ku munsi. Channel yacu yitwa Izamarere TV, naho ngewe nyita GB Entertainer, nyita Humble Man, nyita Stronger Man, nyita Future Maker. Uyu munsi nshobora kuba nkoze ikintu kidasanzwe, gufata aba content creator nkabicaranya n'umunyamakuru. Se ni umunyamakuru wa none? Amwita, impamvu mushyizeho hano, bamwita Speed Drone, araguruka hano Ngo ni hose. Speed Drone. Abasha wihuta mu biki rero? Niba wihuta cyane, hari ahantu bidakenewe. Ngo iki? Hari ahantu biba bikeneye kugenda buhoro, man, gake gake, bro. Nkatwe nk'umu content creator, kuko twe turacreatinga, Creator wewe. tukaguha amakuru ugakora. Ibintu tuba twarakiratinze mwana. Mwacreatinze iki se? Ubwo ni ibiki? Ni ibiki? Ni ibiki? Tuba twarakoze ibintu bya danger, mwe muba mutazi, niyo mpamvu muba mutumenyera. Ngo. Mukaducishamo. Ni iki? Ni iki? Reka dushyire hagati, man, nawe mumwumve, ni umunyamabi, tutamwumvishe twababara, cyangwa akamuhaye, man. Oya, hari ako mfite ndi gukoresha hano, ariko karamufata, ndabizi. Ndabigira gute twe nazi kubifunga? Zana hano nawe. Nase uyu umuntu Ariko utareba Mishu. neza niwe ugiye kubifunga? Bakanda hano, wangegeraho, wangegeraho, urana Ugahita nabikoze. ufunga, yego. Ntuvuge cyane gahambirwe, ujye uvuga buhoro. Itonda, ariko warushize kunda nawe Ujye cyane. uvuga, ujye uvuga nka kwa kundi iyo uri mu gikorwa na Yesu. Cyokoza muri aba content creator, mikoro igeneye umunwa muhise muyiteretse kunda. Kirakunda. None. Muyiteretse Oya, kunda. buretse nkubwire, Jibu, uzi ibintu bashaka nkuwanyereka, man, urumva nka Esther n'uyu mugabo bari muri barangure muri hasi muri jigijigi. Bwira misha ceceke cyangwa bwira misha ceceke cyangwa ne operasiyo. Oya, cyangwa aho Urayifite se? kugira ngo Njye mfite operasiyo yawe. Inde se, inde? Nande? Wowe n'uyu. Jibu, ibyo ngibyo nawe urimo muri ya operasiyo numvisha. Eh, ari Kumbe nabyumviraga inyuma, ariko ntabwo nzi ko aribyo bari kuvuga. Ariko Uyu nguyu noneho uzi umuntu yariye kiwingu. Harimo n'ibintu byo kuryana. Amakiriya nacyo. Wewe wariye nde? Kegeze Wewe ino. Mureke Wowe kukuvugira birimo. Ehe. Yariye nde? Uriye? Uriye. Oya, ariko vuga uko Esther. byatangiye, vuga uko byatangiye. Bwamumbwira operasiyo kwa Oya, kuko nanjye Uyu numva nguyu nkeneye Speed Drone. numva nkeneye Hano kwiyumva. yariye udufaranga bari hano mu Njye mfite amafaranga, bro, ntabwo Nta mukire, nta mukire widoga amafaranga. Bro, njye ayo Yari afite mfite. amafaranga. Nta ubyemera, ubundi buri mukire ahakana amafaranga, Oya, amuhakana se kubera sida. icyo avuga ngo ni ahantu nariye udufaranga? Ni ahantu yakuye amafaranga. Reka ariko abivuge. Nta kibazo, reka tubirogore. Reka ubivuge. Reka tubirogore. Bigorore. Ubwo twaba tubigoreye, reka tubigorore. Eh. Yari afite amafaranga. Yego. Iyo ubivuga gutyo. Yari afite amafaranga, bigenda gute? Afata indaya ebyiri. Iki? Ehe. Selection, bayita selection. Esther na mukuru we. Yego. Umugore wawe ni indaya? Yajya ariko. Ku giti Indaya. cyanjye, ntabwo ari indaya yawe, ni igiti cyanjye. Nasura ni indaya ku giti cyawe wowe? Yanjye. Iriya ni indaya ya bose. Ya none kiri umugore. Uyu niyamurongoye. Zibaho nawe yamurongoye. Wereka yuko twumva operasiyo. Areba. Operasiyo irimo. Mubanze mubivuge, Komeza operasiyo. mutubwire. Twumve. Urumva? Njyewe icyo mbanenga ni kimwe, si uko bandongoye Ugiye kunenga se utarahera muri operasiyo? Tubwire uko byatangiye. Hera muri operasiyo. Uyu yari afite amafaranga menshi cyane, amakesi n'amakesi, atumira uriya, atumira undi munyamakuru we yanze ko tumuvuga atazatwimakaza. Oya, mumureke. Turamubabariye. Njyewe Urumva? ndamwikundira, ntimunamuvugeho. Urumva, turamuvuga. Mwibeshye mumuvuge nabi. Araba uyu nguyu yazana Yemeye. igitekerezo kugira ngo andongorere umugore, arababwira ngo tujye iwe nawe wawigira iyo ubajyana iwawe kubera icyo wamujyanye Gafite umugore, iwabo. umugore akakabarura. Kandi kararaye mu gasozi. Ntose abagabo barara mu gasozi barangana iki? Ariko rwose ubu se icyo kintu ni ikintu Ariko gishyashya? Speed Drone iteka tube tumuretse kwa kuri ubwo we ruramubera. Ruramubera. Ntabwo byakora hano, ntabwo byakora. Ntiyambara boxer. Komeza. Ngo nta Ngafata siramu, icyemezo ngo njye ibyo kujya bintu byose kunywera nabyumvise he? mu makuru hano. Iwabo mugore wawe. Uriya Mba nawe mpari, ntabwo mba ceceka. mpari. Uriya uriza amarere nawe yari ari mu murabo. Oya, ntabwo yabamo man, ntabwo yabamo. Reka ariko numva uburyo iyo nkuru nayibayemo ntabizi. Komeza. Wari urimo ushobora Komeza. nawe ukaze. Karimo karabura. Komeza, komeza. Dodo, bari kumwe zigoye bagezeyo mu izina ry'Imana. Nawe yari arimo Bazamutse ari abanyamakuru batatu, kwa kundi Esiteri urumva azenguruka cana imwe, cana ebyiri, gatatu, gutyo niko bazamukanye. Bose baraza. Baraza. Speed Drone ngo yashize amakesi hariya papa, ngo baranywa, ngo ku buryo yatambukaga ukaba ku ivide. Oya, umva rata, bano Wahita bano gusitara barezi. ku ivi. Urumva ibintu baba bavuga nta n'ibyo baba bazi. Dore uyu nguyu mu bo twavugaga, reka nanabyerura. Oya, uyu nguyu nabaretse. Wowe mu bo twavugaga mu wa batatu, uyu ni umwe muri bo, mu ba bandi basasiye akamatere muri salo. Muri salo. Komeza. Uretse gatoya. Vuga operasiyo nawe. Njyewe Kambanza. Urabona bariya Rega bano baniga batumye niyahuza inzoga kubera bantwereye mu Ngo bamurongoreye umugore, ngo bari kwiyahura. Ubu ko kuriya ni umugore, nawe wabonye ngo ni umugore. Kari izina wishakiraga ukaba wararibonye. Wamwumvishe? Dore Wumvishe ijambo akoresheje? Avuze gwiki? Wumvishe ijambo akoresheje? Avuze gwiki? Yaraharaye, ngo nzagwa habi, kandi yaraharaye. Nawe yarahaguye nyine, yaguye habi nawe. Yaraharaye. Aho hantu ntaho naraye aho muri kuvuga. Nyine nawe waraharaye kandi waguye habi. Nyine banza wumve, njyewe urabona ndabakoresha bariya bantu. Noneho baravuga ati wowe mu bantu bajya badusura bazarebe n'ibiganiro njya nkora kuri mudasobwa show. Baravuga bati rero wowe mu bantu bajya badusura ntubamo, turangirizanya hano, kuki wowe utajya udusura? Ndavuga rero uko mbakoresha mwese, haba ari Inzovu, haba ari Yaka, haba ari Esther, haba ari Dusabe n'abandi n'abanyamabondo None se njye bose. kutashyizemo? Wowe nawe narakuvuze. Ntabwo ujya unkoresha. Oya, nawe narakuvuze. Nawe narakuvuze. Ndangije ndavuga ngo Avuga ngiye iki guhera ko ku mvuze? murongo, sibyo? Buretse gato, buretse ngiye guhera ku murongo ngenda mbasura, sibyo? Twarabaje turavuga se njye gusura Dusabe cyangwa tubanze tujye gusura Esther? Aravuga ati rero Dusabe yari afite utugahunda twinshi. Turavuga reka tujye kubanza dusure Esther. Twari turi kumwe n'abandi Wagiyeyo? bashuti Wagiyeyo? Yes, nagiyeyo. Kuki arimo arabihakana? Kuki arimo arabihakana? Ninde wabihakanye? Uyu. Ninde wabihakanye? Ngo ntabwo arimo arahakana. Ntabyo yahakanye. Wabihakanye ni njye. Wowe. Ni njye. Wanjyegerewe kandi ari wowe wari uri imbere y'uruhembe, ari wowe wapfundurishaga amenyo nkwereka amafoto. Uretse gatoya, iyi mikoro yishyire hano hasi. Ngo cyapfunduzaga amenyo noneho. Videwo nazibonye. Umva rata ukuntu byagenze. Turagenda, twari turi kumwe n'abandi banyamakuru b'abashuti banjye hano. Bangahe? Twari turi nka batatu niba tutari bane. Oya, batatu, bane bapfuye hehe? Uri kumva? Tangiye kuba Tuba turazamutse, sibyo? Mu bakobwa bangahe? Batatu. Twari tuzi ko hari n'abandi bari buze aho. Esther Kiwingu, umukozi we, batatu. Mu bahungu bangahe? Batatu. Njye nari nzi yuko hari Umwe yafashe umwe. Ceceka. Ubwo wowe wafashe Ega reka tubivuge. Njye nari nzi Ngenzi yuko kwanariza, ndakwanaririza neza. Njye nari nzi yuko hari n'abandi bari buze. Ntabwo haje ariko. Hanyuma turagenda, ndavuga rero babazanira icyo kunywa munywe. Waguze amakesi angahe? Sinibuka. Oya, yavuga arazi n'umubare nawe yavaga arahazi. Yarajyaga kunyara. Uriya agiye kubikata do, agiye kubikata. Oya, ntubikate. Wajyaga kwihagarika Ngiye ukagonga kugabanya icupa. ku mavi nako ku mavi. Oya, njye narababwiye munywe nta kibazo. Ndishyura. Wishyuye amakesi angahe? Sinzi umubare w'undi. Nzovu avuga ko aho mwaguriraga amakesi havuye amakesi atatu. Karakeye karicuza dukuntu nkareba. Ntabwo kicujije. Njye ndicuza. Kari gafite Reka komeze, reka komeze. Havuye amakesi atatu. Ibintu njye nagiye Nimba ayo makesi nabigambiriye. nimba ayo makesi atayibuka, ngenda yibuka. Uretse gatoya. Havuye atatu. Uretse gatoya. Havuye atatu. Twe njye namaze gukora ibyo nakora, namaze kugura, sibyo, mbasigira inzoga ndanagenda. Ntabwo wagiye, wasuri tiyote, tiyote niwe watashyeho bararaye. Nyumvira. Reka Wowe komeze. nyumvira, Ariko none se ko ari jye kubera wari icyo uhari, wowe wowe uri wari kwimajina ngo kandi utari uhari. Nawe nubivuga ndabivuga. Ese ubundi yari ahari? Uwe. Ntabwo yari ahari. Oya, njyewe bano baniga ntabwo Mani, babizi. bro, Njye nashyizemo kamera. Nabyizeye, nzi ko wari uhari, nta nubwo wari uhari. Uzi ko ino ngegera, uzi ko njyewe hari umukozi wa Esther abampamagara Speed drone. ambwira ati icyesi Ngo uvamo rero. Icyesi. Ngo ugeze igihe uvamo. Aha navuyemo. Niho wari ugeze. Njyewe ndagenda nigira. Ubwo bari kubyumva kugera ariko abadukurikiye bo bari kubyumva. Bari kongorerana, sinzi ibintu bari kongorerana. Baraye muri salo. Ikiganiro kirahari cy'uko mwaraye, bazakirebe ku yindi cano navuze kuko ntabwo hano bayishyuye. Abo ngabo Kuko ni abandi urumva amazi. Umuntu wabyivugiye ku giti cye bamwita Esiteri, mwarareye mu nzu. Kandi njyewe ikintu naburanye, sinaburanye ko mwahagiye. Esiteri niba yarabikoze Sibyo? rero, Sinaburanye ko mwahanywereye, ahubwo naburaniye ko mwabaye ibibwa, mwasinze nk'ibibwa mugaharara. Inde wasinze se? Wowe nuriye. Wari ugeze ngo uvamo ngo Arabihinduye ikikwemeza Oya, ko ari oya, ibyo. Uriya ari kwica turi iperereza. muri operasiyo. Akira. Wagize gute? Akwica iperereza. Oya. Reka kunyiba. Bagusigiye ingofero none utangiye kuyiyambura. None se iki ni ikikwereka Umugore we. My future wife. Madamu Esther. Ubu ngubu mu kanya wari uri kwivugira Ejo namusubiranyije n'umugabo w'inzovu. Imana iguha agakobwa gashyashya. Ejo mu kiganiro Niwe kubwira shashu. Basabanye imbabazi. Ejo. Gute? Ejo. Basabanye imbabazi. Ejo Speed Drone yaragiye akora prank. Ntabwo Ngo ari basubira prank. Nzovu rega ayo marira. Nzovu mubwire, Nzovu yabivuze. Prank yari imeze ite? Nzovu yabivuze, itonde, Nzovu yavuze. Bari bafite injerekani bapfundikije amakoma. Nzovu yavuze ko ari amazi bari bashizemo. Amakesi bari bafite ngo nayo batiye mu kabari. Nzovu yamaze kubivuga. Mbaza Nzovu uti Nzovu ariya marira wariraga aguhoza. Namufashe n'amajwi nyabumvishe. Kweki ushaka ko tubishyira hanze? Yarabeshye. Namwe muri abana babi, umuntu asigaye ajya gusangira nabo na byeri bakamukamera, bagira gute bakamufata amajwi. Oya. Oya, Sigaye mbatinya. jewe impamvu nabikoze. Iki si ikiganiro ari kumusaba imbabazi. Amuhoza. Ntabwo yari ari kumusaba imbabazi. Reka mpamagare Esther. Hano Reka ntabwo yari mpamagare ari kumusaba Esther. Reka imbabazi. mpamagare Esther. Hamagara. Oya, reka Ashobora kuba muhamagare. atarageraho. Reka muhamagare. Ntabwo arageraho. Reka muhamagare tumubaze ati Muhamagare twumve. Bari gusabana imbabazi, sibyo? Aha. Mu gihe Hanyuma? bari gusabana imbabazi, Esther ababarira Nzovu, Ngo Nzovu basubirane. nawe ababarira Esther. Ngo basubirane. Ngo basubirane, Ibyo sibyo? n'ubundi nibyo bahoramo. Rero njyewe icyo mba Ibyo nshaka twarabihaze. Byahinduye isura. Ibyo twarabihaze. Bakundana. Bahoramo muri ibyo Ceceka. ngibyo. Byahinduye isura ngo yivanzemo abanyamakuru. Content Abanyamakuru igiye si mwe guhinduka. Abanyamakuru havoza agatitiba. Abanyamakuru namwe musigaye mujya kurya ibikobwa mukorana muri guta agaciro. Ako ninde wakubwiye ko yari umuntu bari gukora? Ntabwo warongoye. Operasiyo rega irakomeje. Ibyo ngibyo ntabwo. Ngavuga uwo warongoye. Kino cyumweru, Nta bintu byo kurongorana hariya. Kino cyumweru ni icy'uyu munsi. Kurongorana hariya. Warongoye nde? Nta bintu byo kurongorana hariya Ese byahabaye. mwaryamye mwicuritse kuri televiziyo cyangwa mwaryamye muri kuri gare? Uzi ko kwa Esther hazi neza. Njye nahise njya no mu Bariya nama. Oya, waryamye wicuritse hariya kuri televiziyo cyangwa waryamye ureba kuri Nahise njya gaze? mu nama mwana Kanama twari ubusa. dufitanye. Bampamagara se wari uhari nkahita ngenda. Nahise Urabyemeza urabizira, ubwo niwo uraba uwo waharara. Hari ntari impari. Mereka. Oya, njye nashakaga- Oya, Ndashaka kwereka Kuba wari uhari. Aribyo nshaka kubikora. Oya, kuba wari uhari. Nisanze mu Ahubwo- mwandiko gute? Ariko Vuga uko siko byagenze. mushobora kwanga kubyemera. Esther ntabwo yanyima video yanyu arayifite. Nabashira kuri Twaje channel kugusura, tukagura icyo kunywa, ni ikosa twakoze? Ingegera Oya, zikaharara. ntabwo ari ikosa. Ufite Oya, sheri? nta nubwo twaharaye. Ufite sheri bakaharara. Ako yarafushe Nta nubwo twaharaye. Uretse gato, Nicyo kibazo. nta nubwo twaharaye. Ese mu muhamagara. Alo. Esther. Oui. Bite chouchou? Ni sawa. Uzi ibintu Speed Drone man ari kuntuka? Eh. Yanyandagaje ngo ndi imbwa. Nangiye kukubwira. Speed Drone, urumva, si yaraye aho ngaho? Ntaho naraye. Vugisha ukuri kw'Imana. Ndetse niba yaraharaye. None iz'amarere nawe ntiyari ahari? Oya, vugisha ukuri, Imana. Yarahari. Njye ntabwo, oya, wamwumvise ko n'ababanje gutega agatego. Umugambanyi arabonetse. Wabyumvise ko n'abayabanje gutegamo agatego? Dore agatego abatezemo ngo Speed Drone ngo ari Oya. kuntuka. Nese Speed Drone, nese udasha wowe ushaka amakuru Ngo ari kuntuka, ngo ari kugira gute, ngo Speed Drone ngo ntiyaharaye kubera ko ari umugabo we. Iyo bagiye kugukubita, We wajya iyo kuvuga. bari kugukubita bagukuramo amakuru, bayagukuramo neza. Njyewe kino bacyita IQ. Ukoresha IQ. IQ. IQ iri hasi, hari iri hejuru. Ariko iyanjye iri hejuru. Iyawe iri hasi. Iri hejuru yo kubanza ugateranya umuntu. Kuko dore ikintu Ese cya mbere. koko waraharaye cyangwa wagiye Ntaho mu nama? naraye. Kandi nawe waraharaye. Ese, Yakuru zina uri ari ingegera. kuyaraguzwa. Ariko Waraharaye, waraharaye, uretse gutera uri agastori, uretse gutera agastori, Esther yajyanye na mukuru we mu kabari muri Saka. Esther bamutwara telefoni. Sha, nta nubwo nzongera kuza kwisobanura kuri Baramuhonda. kamera. Baramukubita. Wa Bamaze musore kumukubita, fisi. Wa bamaze kumukubita, noneho mukuru we bari bicaranye nka gutya twicara turi gusangira inzoga. Noneho mukuru we abwira Fisi ngo shyiraho kamera, kandi basangiraga nande? Na Esther, mukuru nawe. Noneho ibaza ikibazo cya mbere mukuru wese amubaza ngo: "Esther, ngo ninde wagukubise?" Kandi bari kumwe. Kandi bari kumwe. Dore n'uriya nguyu ari muri uyu nguyu. Urumva se yari yasinze wenyine na mukuru we yari No, yasinze. Reba uriya ari kubaza uyu nguyu ngo ninde wagukubise. Erega tuba tugira Kandi bari kumwe. Ngo harya Aragapfusha mwangegera akoneze ishaka noneho kugira injiji. Noneho uriza amarere, urumva aba yitonze, ubona ko nyine Nta kibazo cye yikubitiraho pe. Kumbe nawe yaraye mu Oya, mpuza ikibazo- Kandi Speed Reka Drone mbabwire. Umva, Speed Drone yagiye kunyara, amanura igikapu cy'umukozi wa Esther, akajya akuramo umusumari azi ko ari umwobo ngo agiye kunyara. Ni izina ry'Imana, kandi Esther yabivuze. Yabivuze. Batero, ubanza ufite ikibazo nawe ngwiki. No. Wavuze ngo Uragaragaye, uragaragaye. wavuze ngo ntabwo uzagaruka Ese mwazanye kwisobanura. video mana ari Wavuze ngo ntabwo uzagaruka kwisobanura. Njye ntabwo nzongera no ubu kugaruka. Mwagiye mu mavideo mwirebera. Kandi baguciye mu ijambo utangiye kuvuga ukuntu ngo utaharaye. Bivuga. Kandi nyir'ubwite yabye. Ntabwo aharaye. Okay, nkareka duceceke. Nicyo ikibazo cyanyu, ntabwo muri kumwe. Njyewe nagiye gusura abakorege, abantu dukorana. Abakorege ni abantu Mu kazi. mwiganye. Nyine abo dukorana mu kazi. Abawakamenti. Sibyo? Twagiye gusura abakozi bagenzi banjye da. Yego. Oya, wowe uri boss wabo, wowe uri umukoresha. Umukoresha wowe. Noneho ikintu cyambabaje. Urongeye umuciyemo none. Ubonye umuciye mu ijambo. Araje avuga ijambo, nanjye mvuga irindi. Mwitonde reka, ibi ndi kunywa si amazi. Vayo hano. Byambabaje. Uravuze ngo hari biri Hari ibiri kukuvugisha. kunkoresha amasinari, ari kunkoresha. Esther yagiye ahantu mu kiganiro, aravuga ngo impamvu ngo mwagiye mu rugo rwe ngo nuko mwebwe mwamukoreshaga, kuko iyo aza kubyanga ntabwo mwari kumwima akazi. Aya, ibyo wibivuga. Niko yavuze. Niko yavuze. Ni ukuri kw'Imana, sinjya mbeshya, yabivugiye kuri channel kwa Manase. Ubwo bivuze ngo nitwe twamusabye Ni kujyayo. mwebwe mwamusabye. Ubwo Kubera ko ibyo bintu nabyanga. babifata ku ngufu. Ako kantu Nubwo mu mwandiko ako ntarimo. kantu Bamufashe ako ku ngufu. kantu Mubirebe mu gatikinga kiganiro cyo ahantu. kwa Manase nakoranye nawe. Karimu. Komeza. Ubwo bamufashe ku Komereza. Ako kantu agatikinga ahantu. Ndakabika ahantu. Agashire. Yego. Hanyuma Esther niba yaravuze ngo kuba yaremeye ko tujya kumusura nuko ngo turi abakoresha be, atatwima ari ukugira ngo tutazamwima. Tutazamwimakaza. Ubwo biravuze ngo bano bantu kujya kubasura, bano bantu tubakoresha, nubwo kujya kubasura ni ikosa tuba dukoze, yego. Icyo bivuze se? Kandi Ni ikosa tuba dukoze. Reba next gahunda umuntu afite, twebwe turanayizi. Gahunda mufite yo gukurikizaho ni kwa Dusabe. Ni kwa Dusabe nyine. None ikibazo Yababeshyeye. Shaka ikibazo agakesi ndi nasa. kwibaza, ariko nkakibaza Speed Drone. Gusura abantu mukoresha ni ikibazo. Nyine nanjye ni ikibazo nibaza. Tubaze n'Abanyarwanda, tubaze abantu badukurikiye. Byarakwemeraga nk'umunyamakuru uvugisha ukuri. Gusura, oya, oya, bro. Byo kintu mwanjye ni Oya, kimwe. Pate. Ni gute umuntu mwararanye akubaza ibyo bibazo kandi mwari muri kumwe, man? Wajya usubizanya ubwenge. Oya, Niyo mpamvu nawe buretse mbonye nta banza bwenge. wumve, njye ntabwo nigeze Wewe ndara aho wamushubije ngaho. ukoresheje IQ. Ntabwo nigeze IQ. ndara aho ngaho. IQ. IQ, wewe. Bro, Musubize. reba ukuntu ari kukubaza. Njye mfite umubosi wanjye yahise ampamagara njya kumureba, ntabwo Niho nigeze wari ndara ugeze. kwa Esther, uri kumva? Ahubwo ikintu kimbabaje Man, ni ndababaye. uburyo Esther abyemeza, Ndababaye. urumva? Noneho niba ako kantu ndibujye guhiga Ariko icyo Misu, kiganiro, Misu, ndibuze kujya guhiga irangegera, ikiganiro, bararara. niba koko kujya Ariko kubasura wumve ukuntu ari ikosa ari kumubaza, umuntu aba yakoze. Amwihakana, amwikuraho, Ari kwibarishwa ashaka kubyivanaho. ivanaho. Kandi Niwe bari wowe- kubishyiraho wagicucu. Niba ari ikosa, Reka nkuvuganire. Uretse gato. Nabonye kuvuga byakunaniye. Iki se? Oya, oya, wimuvuge nawe wamuretse akabivuga ariko. Niba ari ikosa, Speed Drone ntago yarayeyo, warayeyo ni Zamarere. Oya. Oya, sinabyemera. Sinabyemera, ahubwo njye ndabona Izamarere yaratashe uyu akararayo. Oya, arabeshya. Umuntu watashye bamwita Tiyote. Kuko urumva Ariko Toyota we Toyota yaratashye. Kanya ahita avuga Toyota ati naratashye njyewe. Uriya niwe waraye n'uyu bariya. Bano nyine barayeyo. Kuki se uyu ngo ushaka kumukuramo? Kandi ari nawe kuri Ni ukuri yarimo aramurusha ubwenge. Kuki nyine utari Murusha ubwenge gute ko turi kuganira? Irangira niyo ndiriye umugore, uyu nguyu yariye kibuyingo. Ako kantu uvanzemo niko kabi. Nibyo byagezeho se? Nari nzi ko banyweye amayoga gusa. Murarya pe. Bano batipuzi ko bari Ubu muri abenda hamwe Bari rero. Sérieux? Muri abasanzire. Ubwo tubaye batatu kwa Est. Yibazemo nawe, Imana ishimwe. Urumva nya None kw'ivanamo. Namaze kugera muri Umugore wawe. Namaze kugera muri Mu rukiko. Oya. Kubita inyundo sha, kubita inyundo, icyaha kiraguhana. Oya. Umva Oya, nyine. umva impamvu nishyizemo, umva impamvu nishyizemo. Namaze kugera muri prank kandi numvishe ngo prank ngo irimo iraca ibintu. Oya, njyewe uzi ikintu kimbabaje? Ni uburyo Esther yavuze ngo kujya kubasura ngo ni ukugira ngo ubundi ngo Oya, ntabwo wewe yari kubyemera. Buretse, buretse, uriya nta kintu Ngo ni upfa nabo. ukugira ngo Wowe namaga kugira ngo tutazamubwira ngo aze kudukorera ngo Ubirebe mu kiganiro cyo kwa Manase. Ibyo ni ukwiregura, namwe ntimukabeshye, sibyo? Ariko mwamwe Yireguraga, yireguraga. Mutajya kumusura. Yireguraga. Kumusura se, niba twaragiye Kumusura se ni kumusura, ingagi ubundi. niba twagiye kumusura njyayo sinasipendinze amafaranga. Ngeze kutamamagaye nk'umugabo wo guspendinga amafaranga. We nari nzi ko mwatandukanye, bro, kandi hariya si iwawe, nawe uri umuteresi, niba uri umuteresi cyangwa uri n'umwinjira. Ni umwinjira. Uyu bamwita Ni umwinjira. umwinjira. Hariya ntabwo ari iwawe. Happy birthday to Asigaye rero For what? asigaye ahita, oya, wivangavanga, iyo tutangiye kukubwira uravanga. Ibya bidi ntabirimo hano, sibyo? Njye nagomba muri rwa rugo kuko banahaza ntibigeze Obamo banza. obamo pe. Mishu, Oya, wenda yarubagamo, yarusohotsemo, yari Ahubwo ko umwinjira. bateye urugo rwawe, wari wagiye? Wari wagiye? Yari umwinjira, bari baramwirukanye. Bateye urugo rwawe uri Savuze ngo bateye urugo. Erega nawe Zino ngegera zacu. Vuga, Jewe. oya, nawe vuga ngo twateye urugo Yari rwawe. umwinjira, bari baramwirukanye. Yego. Njye baramamagaye Tiyote ngo ninze nkore ikiganiro. Tiyote namubwiye ati njye ntabwo mari, nagiye Bishenye kwivuza amaso. Tiyote Esther aramubwira ngo uri kuvugana nande? Ngo na Pateri yagiye kwirebera chéri we. Saa dushwanishije inshuro ya mbere. Njyewe wari wanze ko nanabivuga mu izina, ariko mbivuge, man, ubu ndakaje. Oya, bivuge. Urumva? Tiyote aramubwira ngo njya kureba chéri wanjye. Urumva? Ariko Ntabwo ndi urabona kubikata, ntabwo ndi kugabanya volume kuko ari kwiyongera. Uri kumva? Ah, ubibyumvisha sasa. Uri kumva Zamari? Uri kumva Zamari? Akibimubwira, gukora kuri kamera. akibimubwira, Esther afuha. Afushe bano bagiyeyo, Esther ntiyamamagara kuko ngo njye nagiye kureba nde? Chéri. Njye nigera hano ku nganje. Ndamuhamagara nk'ibisanzwe nka chéri wanjye kuko abona ifite udufaranga aze dusangire. Numva muriyo. Urumva? Wumva bariyo. Muriyo wanjye gera nawe. Yego. Man, reka kundakaza. Uri kumva? Numva muriyo. Kurongorera umugore ukaza. Noneho njyewe ahita amate Tiyote. Tiyote ansobanurira. Tiyote ariyo. Ari nawe uriyo n'uyu ariyo. Ehe, komeza. Uri kumva? Eh. Tiyote ansobanura ukuntu aramubwira ko yamubeshyaga aho kugira ngo amunsubize amagisaza cyane cya Esther, nicyo twavuganye arankuba. Rero ukuntu byagenze, ikintu cyambabaje, sinabaje ko mwanywereyo. Buretse. Sinababaje ko Ukigera aho ngaho abahungu babaye bane, babaye bane. Baba musaza we na Navuga ko ari batatu musaza babaye we bane. Musaza we se, musaza we wamushyiramo, musaza we se rero ngo None uramushyiramo. se apfana iki n'umukozi we? Uwe, mukozi. Oya, wijijisha. Wejejesha. Musaza w'imyaka bamaranye itora. Yegora. Komeza. Urumva njye ikintu Mwabaraga cyambabaje batatu, si uko niyo mpamvu mwanywereyeyo, si uko mwakoze ibyo mushaka, kurarayo niko kabaye kabi. We wazana abagabo bakarara iwawe. None se wowe ufite ikihe kibazo? Izina njye. Njyewe ndiyubaha, nta mugabo wagera mu rugo iwanjye. Rero umugore wanjye yagombaga Umenye ko ari kwiyubaha. ako ese ariyubaha. Ako reka mbaze ikibazo kimwe. Mubaze ikibazo kimwe. Oya, nanone reka mbaze Mishu. Yakubujije ngo ntiwongere kumwita umugore we. Mishu. Ntiwamukoye. Mishu. Arashyushye na Oya, nta ni Umwenda. ikiganiro mu kiganiro. Mishu. Kabuzwa n'ikigufura. Ese ko numvise ngo ntaryoha, ni ibiki abahereza mukamwirukaho? Umuntu we, Mishu, reka mubaze ikibazo kimwe. Yasigaranye Umuntu boxer yawe umuntu nawe. ujyana umuntu abagabo basura abatiyubashye. Umuntu Abagabo basura abatiyubashye. Ariko umuntu uba wiyubashye, ntabwo yiyubashye. Ngwino utsure wa mugabo utahe. Oya. Ngwino utsure wa mugabo utahe. Ngwino usura ariko utahe. Utahe. Nuko wari Uriya muntu ubivuze ugiyeyo nabi wese rero. ararayo, ugiye Wari wese ubivuze nabi. ararayo. Ariko twe ntabwo twarayeyo mwana. Ni ukuri ntabwo twarayeyo. Reka. Serious, ntabwo Okay, twarayeyo. nta kibazo, ntabwo warayeyo, ariko reka nkubaze ikibazo. Si warayeyo, ndabyemeye. Kankaye nkubaze, ufite girlfriend wawe? Girlfriend. Urabizi ko amufite se? Ni ikibazo ndi Afite umugore kumubaza. ahubwo. Oya, se wambabariye? Ninde? Wowe nta mugore agira iyo ngo Ufite zifite umugore? doro. Mwese ubizi ute? Ntacyo, wowe subize ute, ntugashyanuke nawe. Ndabizi. Ntabyo. Yego, urabizi Ntabwo neza. gushanuka. Speed Urabizi draw. neza. Speed draw. Reka na n'uyu mishu mani. Ndabizi. Rega mishu nawe Gafite ntibiwahwa. urugo, no, Mishu ntibiwahwa, mureke. kaba kari kwinjira Ka mishu agasore. ni kabiwahwa. Ingegera ifite urugo. Urumva se, nkubwire nkubaze ikibazo. Urumva ufite umusheri, uzanye pateri, uzanye iriya ngegera. Naruhakanye. Urumva uza Nta rugo ugira. Fata, komeza uvuge. Nta rugo ugira. Ntarwo. Afite chéri. Ararugira mani. Chéri we namwemeye. Ufite chéri, sawa. Chéri we Ufite arahari. chéri, sibyo? Nongera kuvuga urugo. Nzanye n'uriya. Nawe ntarwo ugira, Sibyo? ntabwo bahagusanze. Nzanye na tiyote, turazanye mu rugo rwawe. Chéri wawe turamufashe ijoro ryose, turamusindishije paka mu gitondo. We ntabwo barongoye, ntabwo barongoye. Wowe wakishima? Ariko ubundi ni gute uba uri umuntu w'umugabo, abantu bakaza mu rugo iwawe utabizi? Utabizi. Ubwo nyine uzi impamvu Urumva wowe zino ngegera trick zakoresheje. N'uyu nta gaciro afite. Oya, Erega nawe itonde. murabo. Wanshinze. Nase ufite uruhe Trick rugo? Trick Ufite bakoresheje. agaciro wowe. Trick bakoresheje niyo kunshwanisha nawe. Barabanje baramubwira ngo nagisohokanye n'umugore kugira ngo bajyeyo. None se kuki uwo mugore Ninde wawe we wabimubwiye? atakwizera? Ni Uwo mugore Tiyote, ni wawe. Tiyote. Ego, umugore utizera umugabo ni mugore nyabaki? Kandi Barabanje munshwanisha nawe, barabanje baramubwira ngo ndi kumwe n'undi mugore kugira ngo bamucyure. Kandi Urugo bivugwa rwanyu ko ntabwo umugore wawe ibi byose ari we wabiteguye. Nta rugo ruhari. Yaramubwiye ngo nasohokanye n'undi mukobwa. Kugira ngo bigende bite? Kugira ngo bajye kunywera iwe inzoga natabizi. Tiyote nawe yarahari. Yarahari nyine. Nyamara ya nkuru ni ndende. Ni ndende na Nyamara ya Njye nkuru ni nababwiye ndende. ngo na Nzovu yabivuze. Nzovu yavuze ngo iyi nkuru Icyumweru iramara cyose. icyumweru cyose. Ni mwebwe ubu ngubu. Ni bo nyine. Ubu ni ukuvuga uzi agahinda abantu bagafite. Agahinda gafitwe na Nzovu, umugabo Nanjye. mukuru n'uyu nguyu. Ntabwo ari bo Agahinda bafite karabishe. Ku rundi ruhande Agahinda. ntabwo ari bo bafite Ese ngo agahinda. kuki mwaciye inyuma inshuti zanyu mani? Ntabwo ari bo bafite agahinda. Agahinda gafitwe n'ababosi b'amacano bavuga ati: "Kubera icyo abakozi bacu?" Twemera tukavuga ngo tujye kubasura, tubiteho, barangiza bakagenda bavuga Niyo ngo mpamvu Bano bano niyo babosi mpamvu ubanza tiyo basurana neza. yivanaga Nanjye muzansura. Ari kuvuga ati Kandi wumva abakozi tubasura bacu bigahita bihinduka ikibazo. Ati abakozi bacu bageze ati umva Nanjye muzansura mbona content kuri channel Oya, yanjye. Kubasura bigahinduka ikibazo. Ababosi bari kwibaza ngo ni gute abakozi bacu batangiye guhura n'aba content creator? Aho niho hari Ahubwo agahinda. reka mbabwize ukuri. Très Mwarasebye. bien. Très bien, babirukane natwe baduhe akazi. Mwarase Très bien. mwarasebye. Très bien. Ahubwo ikintu kigaragara, namwe nta babosi babarimo. Oya, bano ni abakozi. Uriya afite umukozi umukoresha. Bararagiye. Afite ukoresha. Babyita Bararagira na Toyota araragiye. Rero biba bifite ubwoba, ariko nanjye mba nabitwitse. Wamennye umuceri. Buriya nanjye nk'umu content creator mba nakabonye nkagashyira hariya. Nanjye icyumweru cyose izo views nirwa nazibyiniyeho. Kubita kubita. Twereyemo. Aya do mu kanya aravuze ngo ni wowe wamukoreye. Uyu nawe nagagira. Ntabwo ari kumva uko byagenze. Rega akeneye Buriya nacanganyikiwe. Ukeneye Buriya kuneka. buriya nkunda umutwe hano nkahita munda hariya nkumva. Rero ndi kumva ibi Ahubwo bintu ntabwo bisobanutse. wa Iyi nkuru ntabwo isobanutse, iyi operation, sibyo? Mumbwire, wamuryamyeho ari uyu, ari n'uriya. Akinde nande? Ako ninde Nta n'umwe wamuryamyeho, kuko bose ni ba biwawa. Umva, bose nta n'umwe wamuryamyeho, bose ni ba biwawa birariye aho muri salo pe. Njye kuvuga ngo uriya yaramuriye naba narajurubwa. Nyamara mwari mugiye kumenya amakuru y'imvaho, mumuca mu ijambo avuga ko yagiye mu nama. Iyo nama Yagiye mu nama avuga ko ataharaye. Mishu, ntugatange amakuru y'ibihuha. Uyaraye muri salo, unarara muri salo. Umuntu bita Nafutari yabaraye hejuru, abandi baryama ari batatu. Kiwingo nigeze mwana ndara hariya kwa. Okay, nta kibazo. Nagiye kubasura. Speed, nta kibazo. Abo wahasize ni bande? Nasize Toyota na ntuzana. Kandi Toyota yaratashye. Oya, buretse. Oya, buretse. Natashye. Uhagurutse nangiye kwisanga mu mwandiko. Yaratashye. Oya. Jewe kwisanga mu mwandiko. Zara dusubiremo. Subiremo. Ninde wahasize? Nasize Izamarere. Harya bakwita nde bro? Izama Jibi. Nasize Jibi winshyira ku munwa. Ushiraho nande? Sigaho nura mutipe wo kuri Epic. Ambo, ubwo rero mu mwandiko ngezemo. Ugiye nangiye kubivuga. Ugiye he? Ngiye kuyabara. Yisobanura iki kandi kubera karereza avuga ngo yabara. Reka nawe yisobanure, tumuhaye mikoro yisobanure. Oya. Oya, mubikatira go. Mubikatira. Buretse gatoya. Sureba twebwe nk'abajama b'abanyamakuru twaravuze ke. Nge naravuze kwanza. Avuga nti nshaka kubasura. Mureke ariko mbanze soza. Amafaranga wari ufite ari gugushimashima bigeze. Oya, ntabwo ari ukushimashima. Oya, ntabwo ari icyo ngicyo. Njyewe abantu turakorana. Bari bamaze iminsi ba Asenya ntabwo dukorana ko mutabamagaye ngo musure. Nje ntabwo dukorana. Nyine nawe nandaga kukugeraho, ahubwo ikibazo nuko umuntu asa. Bari bibaze. Ndavuga akazi. Nawe igihe cyawe kirahari. Ikibazo nuko icyanjye nta gihari. Ibyo bintu ntubitekereze. Oya, kirahari kandi biri serious. Oya, jewe niba mbeshye muze gucekinga n'ibiganiro nakoze. Navuze ngo umuntu wese nakoresheje ngiye kuzajya musura. Ngiye guhera ku murongo. Izina ry'Imana narabivuze. Sibyo? Oya, nta byambo. Ibyo bintu bwa mbere mfashe icyemezo cyo kujya muri kamera. Amba! Sinababwiye. Ntago yajyamo. Oya, nari bindajyana inyuma y'intebe. Uyu munsi murajya muri kamera mwese. Murayica. None se n'ubundi ko uyu muntu arabura tiyote. Baze bireguye. Na Toyota azajyamo afite yanga kamera. Yanga kamera Toyota. Oya. Biraye bayigirishijwe. Azagera hajyemo. Ayijyamo nawe. Ya iPhone iramenetse none. Irameneka se n'ubundi ko wayikuye umugore nishaka imeneka araguhinda. Kagura mama matako. Araguhinde. Baramuhinda. Ngo nisanze mu mwandiko gute kuri kamera. Ikibazo ni kimwe nuko umuntu aza kubasura azi ngo ni ukubasura bisanzwe mugahita muvuga ngo ibiki n'ibiki. Hari ikintu ngiye gushingiraho. Wasize nde mu rugo? Wasize Toyota nabo ngabo navuze. N'uyu nguyu. Erega turi muri showbiz n'ubundi n'ahantu wabicika. Ubwo wizeye ngo Jibari muri kamera ntabwo yigize yishiramo. Fasha njya kumurebera. Oya, ndimo. Oya, ntabwo urimo. Jya njya kuturebera Speed. Ndimo ngende. Arabeshya mari jya kureba hariya. Ndimo. Ndimo ndabizi. Uyu mwandiko ndawubashira kuri kamera. No ahantu mwavuze ngo ibi bizakomereza hehe ngo kwa Dusabe. Niho pe, niho musigaje. Umvishe igitumye mpaguruka ngo bizakomereza kwa Dusabe. Rero hari umuntu wampamagaye ubu noneho ndidekaraye ko nari impari. Noneho ndabyemeye. Sawa cyane. Ndabyemeye. Arambwira ati rero ni gute mukoresha abantu mutazi aho baba, mutazi aho bataha. Nanjye nuko bajyaga urumva ibyo bintu bimeze gute mugaharara. None ikintu cyantunguye ni ukubona content zanyu zigiye kwisangamo abanyamakuru. Yewe we, ahubwo barabavuga mukenyera, ahubwo barabavuga. Urumva icyumweru cyose ni icyanyu. Mutabare babatabare. Ni icyanyu. Ubwo rero ikintu mukoze. Rero nkahita mva muri kamera dusaba araho. Ye baba. Nta kibazo. Ahombe. Ntako nashaka kuvuga gusa. Uzajyayo. Uzi ijyayo. Dusabe nagabonyera nagahombye. Rero mwebwe muri bicucu. Kumbe mwakoresheje abantu batize. Kumbe baba bashyizeho kamera. Kumbe baba bateguye. Oya twebwe turakora content creator. Iyo tubonye ibintu bitari kugenda tuba tuhindura content. Urabona Speed boss yatangiye no kumwandikira kumubaza ati inkuru ndi kumva nizo. Niyo mpamvu yabaye busy. Watse kuba busy twavuga. Jewe ikibazo nyine ni kimwe. Ikibazo nagize ni kimwe. Ni uburyo ngira umutima mwiza wo gushaka kujya ku Kugirana n'abantu, kugirana n'ubumwe n'abantu, sibyo? Barangiza bagakora iki? Content. Bagahita babikoramo content, kandi nari nzi yuko ari ibintu tugiye gukora turi abantu bahuje nyine, Bahuje duhujwe akazi. n'akazi. N'akazi. Ibyo ngibyo tubikoze tugiye gusurana nk'abavandimwe. Noneho akazi k'inyuma ya kamera bagahita nako bagashyira muri hanyuma kamera. Gusurana bagahita babishyira muri Sinzi niba kamera. uri kumva icyo kintu. Ibyo bintu kubera iki? Kubera iki? Niba twavuze ngo tugiye gusurana. Yewe, ibyo ni nta gisobanuro. Urabiyobewe ko ikintu cyose kibaye bazana bakakivuga kuri kamera? Njye ntabwo nari nzi ko Nicyo ibyo utazi. ngibyo ntaho Nase ntusanzwe bihuriye. ubakoresha, ntusanzwe ubakoresha. Oya, ariko njye Niba numvaga avuga ati kujya yasuye, gusura ngo niba umuntu. uvuga ngo yagize gute, niba uvuga ngo Ikibazo ni uko bagerekaho ngo ibindi. Mbona nguye hejuru, ngo mu nzu nagiye kubamo, ngo ibiki. Ikibazo Ibyo ni uko bintu bagerekaho ibindi ibintu bintu. byose babishyira hano hanze. Ka kajwi, Niyo mpamvu ngenda ka kajwi. nagendana nabo, man. Nyibwirira ka kajwi. Ka kajwi, ka kajwi siyafashaga bano ba Esther, ntiyakodeshe, ntiyafashije. Abafashe iki? Ntiyafashije uriya Dusabe Ntarya Dusabe gukodesha se. inzu? Ntabwo yamufashije. Byarangiye gute? Ngo yamuteye inda. Byarangiye ute? Ngo igitanda bazirikaga bakicunira kiraturika. Mwajya hamwe, muhame hamwe, mwumve neza. Uyu nguyu acitse urwa bogisa, none agiye kurw'ubusambanyi. Oya, dore n'ahantu aha, dore ahantu byaturutse, dore ahantu byaturutse, sibyo? Dusaba ubundi yarabanje. Tugende njye kukwereka. Tugende twerekane. Genda nasaraye. None hanyuma Wowe uranyereka njyenyine. Nzovu yavuze iyi nkuru iramara icyumweru. Inkuru yanjye. Uzi ahantu byatangiriye? Turayipfubye ariko. Byerekana. Iyi nkuru turayipfubye kuko iyi nkuru si yo. Jibi, uzi ahantu byatangiriye? Bwa mbere Dusabe najyaga muganiriza, turi kuganira akavuga ndi kumwataka, uri kumva? Arangije aravuga nanjye ngiye kuzagutwika. Barangije nibwo Ntabwo ngiye kwinyarira, sha. Niho hahandi bahise bazana ngo nta boxer nyine barabiteguye na bariya bakobwa uko bari bangahe, ngo nta boxer. Nyuma yaho barangije baravuga ngo ubundi wowe ngo impamvu tunagutwika ngo nuko utajya nibura ngo umera ngo nk'abandi, nibura ngo ntume duhuzwa n'akazi, uraduhamagara gusa, ntunashobora no kumenya aho dutaha. Ako ni agatirike twabavumbuye. Ndangije ndavuga nti noneho rero niba mwebwe ari icyo kibazo, ngewe ngiye guhera ku murongo mwese mbasura, nzahera uwo nzabanza nini. Ubundi njye nari ngiye guhera kwa Dusabe. Dusabe abafite izindi gahunda. Turavuga noneho ubwo Dusabe afite izindi gahunda, reka twigire hehe? Kwa Esther. Ubwo numvaga ko tuzakurikizaho kwa Dusabe, tugakurikizaho wenda kwa Pateri, tugakurikizaho kwa Nzovu, tukagenda kwa dukomeza bose Ngewe ikintu mbiyamye, tukabakurikirana. Mwembi n'abantu na ba Theo, ndabiyamye, si njye wabatanze. Njyewe ikintu ngewe nabwiye uriya mugore cyambabaje ni uko mwaharaye, iyo muzinywa mugataha ngewe twari kumvikana. Ariko nta muntu waharaye, bro. Nyine nta kibazo, ubwo niba Kereka waraharaye. Ntabwo naharaye. Waraharaye. Ntaho naraye. Tubishyizeho. Narahageze. Ubwo nta kibazo, ntabwo Narahageze, bikimbabaje. ibyo kuharara ntabyo- Ndabababariye. Gusa twavuye mu masaha akuze. Nta kibazo. Kugira Mu ngo masaha akuze. kugira ngo Njye inkuru yanyu kugira ngo inkuru yanyu Ageze byari idafata saa 8 icyumweru buriya. cyose, kugira ngo inkuru yanyu tutayikora icyumweru Saa 8 cyose. zari. Saa Turabababariye. 8, saa 7. Oya, njye nahavuye saa 1. Ndabababariye. Njye nahavuye saa 1, ngenda ngiye kwitaba umubosi. Sinongeye kugaruka. Hanyuma rero ibyo kuharara sinzi aho byavuye. Ndabababariye. Ngayo nguko. Ngayo nguko. Ubwo n'ahandi bari buze kubona aya makuru bamenye Araba ko ari ibihuha. Araba ari ibihuha, baba bari guterateranya, baterateranya inkuru. Ntabwo tuyipfubije, ahubwo tuyivuze uko yari iri. Ariko ngewe niyo babivuga ntacyo babintwaye, kuko ngewe ikibi ni uko wamvuga ikintu nakoze. Buriya iyo umuntu amvuze ikintu nakoze nibwo mbabara. Yego rero, inshuti bakunzi bacu rero, reka tubashimire mwe mwese mwakanze subscribe hano ku Zamarere TV. Ni uku tuba twimereye, ni uku duhora. Hari umuraperi umwe wigeze kuvuga ngo indirimbo baririmba ngo business zanjye nizi niga maze intoki zanjye muri trigger trigger. Indirimbo sinyizi. Suyizi haranagera akavuga ngo ibyacu byose biri ku gasozi, avuga abasitari, ngo ibyacu byose biri ku gasozi. Niyo mpamvu rero ibintu byacu byose nanjye mvumbuye ko biba biri he? Ku gasozi. Sinzi muri kumva icyo kintu. Ndi kucyumva. Ubwo rero nta kundi, tujye tubifata gutyo, twiyakire, twikorere akazi, tubahe show, ubundi byose bigende neza. Mukande subscribe kandi mugumane natwe kuri channel yacu yitwa Izamarere TV. Ibiganiro byacu byo nakagaruka nk'ibisanzwe.